ubuyobe, imitego n'ibitero bya Sekibi, ububasha bwa muntu, urumuri rwa muntu, umutsindo, ubutabazi bw'abamarayika, ubucibwe bwa shitani, ubutabazi bw'abatagatifu, inyenga ku isi, muri umunyu w'isi, muri urumuri rw'isi. Bavandimwe, inkoramutima za Nyagasani, inshuti z'urumuri rumurikira isi TV, Kristo Yezu akuzwe. Ndagira ngo mbanze nshimira abavandimwe bakomeje kuduha ibitekerezo kugira ngo umuyoboro wacu ugere ku ntego zawo. Ndashimira abasaseredoti n'abarayiki bakomeje kwitangira kugeza ubutumwa ku bantu benshi bashoboka kugira ngo abantu barusheho kugenda bumva kandi basobanukirwa urugamba turiho. Ndabibutsa ko bavandimwe, igihe tubatizwa muri batisimu twiyemeje urugamba. Igihe umusaseredoti akubaza ngo wanze shitani n'ibyayo byose, wari wemeye kuba umwanzi wayo, wemeye kuyirwanya, akwambika inifomu cyangwa iniforume y'urugamba yo kwa Yezu, aricyo gitambaro cyera badushyira ku mutwe, bakatubwira bati uyu mwambaro wera uzawugeze mu bwami bw'ijuru utanduye. Uriya mwambaro ukaba ushushanya roho zacu. Sekibi rihora irwanira kuwanduza, ni nayo mpamvu natwe tugomba guhora turwanira kuwusukura no kuwurinda mu isakaramento ryo gukomezwa, tugahabwa imbaraga kugira ngo turwanye umwanzi ntacyo twikanga, kuko duhabwa ingabire, tugahabwa n'inema, kandi zose zikaba zigamije kurwanya Sekibi. Mu kiganiro cy'ubushize twaganiriye tureba uburyo Nyabingi yihindura Imana n'uburyo ikora. Ubu uyu munsi tugiye kurebera hamwe uburyo twabohoka kuri izo ngoyi tuba twaraboheshejwe, arizo tuba twaraboheshejwe na Nyabingi, arizo tuba twaraboheshejwe na Ryangombe n'ibindi bihango byose tuba twarakoreweho. Ngira ngo ibi bihango simbisubiramo kuko twabiganireho kenshi. Wenda icyo ntababwiye mu biganiro byahise nuko Nyabingi ndetse na Ryangombe, iyo Nyabingi yihinduye Imana, uzasanga kenshi iyobora abantu aho n'ubundi yataramirwaga, ahantu haterekererwaga, kugira ngo bajye kuhavoma izo mbaraga, bahagera ikabujuramo bakazita imbaraga z'ijuru, kandi ari iz'iyo Nyabingi. Mu buvumo, mu butayu, mu biti, mbese ahantu haterekererwaga no mu masumo, mu mazi, muzabigenzura ahantu hose hakorerwaga imihango yo guterekera, niho abantu ngo bajya gushaka imbaraga bita ngo ni iz'ijuru kandi atari byo, ari iz'ayo mashitani. Mubyitondere rero mutazagwa mu ruzi murwita ikime. Bavandimwe, mbere y'uko dukomeza dutangira ikiganiro cyacu cyo kubohoka kuri izo ngoyi Sekibi iba yaratubohesheje, ndagira ngo nk'uko bisanzwe twiyambaze umubyeyi Bikira Mariya wayitsinze, watubanjirije, kuko natwe tuzayitsinda, n'abakuru bacu barayitsinze, abatagatifu twiyambaza n'abari mu ijuru bayitsinze. Wayitsinze wa mbere ni Bikira Mariya yemera kwakira umucunguzi,
kuko Eva we yari yaratsinzwe. Yezu Kristo arayirimbura, abatagatifu, intumwa n'abandi batagatifu bakurikiyeho barayitsinda. Natwe rero umugambi no kwitsinda tukaba twarahagurukiye rimwe. Ikindi ngira mbabwire kugira mushyireho umwete nuko mu rugamba mperutse kurwana nayo ivuga ko irimo irwana cyane kuko ifite ubwoba yuko Yezu yaba ari hafi kuza. Ubwo rero niba ikoresha imbaraga tujenjetse twagwa mu mutego. Ni ngombwa ko natwe dushyiraho imbaraga kugira ngo tuyitsinde. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Mubyeyi wacu Bikira Mariya, ndagutumiye muri iki kiganiro kugira ngo uzudufashe kumva no gusobanukirwa, unatugira inama kugira ngo dushobore gupanga urugamba mwanzi tumurimbure. Ndagusaba rero mubyeyi mutagatifu ngo abiyemeje bose, cyane cyane mu kiganiro cyashize hari aho nari nasabye abavandimwe ko hari abiyemeza kurwana urugamba n'abandi bashobora kwiyemeza kuba ingaruzwa muheto, ariko hari benshi banshubije bambwira ko biyemeje kurwana ko badashaka kuba ingaruzwa muheto. Ndagusaba rero ngo ubabe hafi, ubatoze nk'uko watoje Yezu Kristo, nk'uko watoje intumwa igihe Yezu Kristo yaramaze gusubira mu ijuru, uko wafashije intumwa kwakira Roho Mutagatifu n'ingabire ze, bari gufasha abana bawe biyemeje urugamba maze tuzarutsinde tutarushye. Ndakuramutsa Mariya, wujide muhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha na Yezu umwana wabyara asingizwa. Mariya mutagatifu mubyeyi w'Imana, urajya udusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Bavandimwe, inkoramutima za Nyagasani, inshuti z'urumuri rumurikira isi TV, uyu munsi turakomeza tureba uko tugomba kubohoka. Yezu yaje kutubohora kuri izo ngoyi kuko yabonaga twaraboshywe na Sekibi. Numva rero tutagomba kugira ubwoba. Wenda utagira ubwoba utese ko naba narahuye na biriya bihango, wenda barabigukoreyeho uri mu nda ya mama wawe, kuko hari abo babikoreraho bajya kuzinguza inda, babakorera babanyweraho imiti bagira gute. Hari abo babikoreraho baca indasago ngo barimo barabakingira ngo batazabaroga, abandi bababandisha, abandi babaterekerera, abandi babaha imiti yo kunywa n'iyo kwisiga n'ibyo kwambara n'ibiki byinshi. Ukaba wakwibaza utese ibi bintu nzatandukana nabyo nte, bizagenda bite? Impamvu nuko hari abo njya numva bampamagara nyine babimbaza. Niba waragize ibyo byago byo kugwa muri uwo mutego cyangwa kuwugushwamo, ntiwihebe kuko Yezu yaratsinze. Yezu nta wundi yatsindiye ni wowe. Umutsindo kandi ntabwo yawujyanye, yarawudusigiye. Yarawudusigiye muri kiliziya ye. Niho umutsindo ushinze, niho idarapo ry'umutsindo rishinze. Ntugire ubwoba, Yezu arahari kandi arakiza. Yaratubwiye ngo nzabana namwe kugeza ku mpera z'isi. Yezu ari kumwe natwe mu basaseredoti, ari kumwe natwe muri Ukaristiya, ari kumwe natwe mu ntera ya penetensiya, ari kumwe natwe mu masakaramentu, ari kumwe natwe mu buzima bwa buri munsi. Icyo usabwa ni kimwe gusa, ni ukwicara ugatekereza, ukareba ibyo wakoreweho byose. Bibiliya byose twagiye dusubiramo mu biganiro byashize. N'ibiganiro byashize utarabyumvise, ubwo biragusaba kubyumva. Biragusaba kubyumva kugira ngo umenye icyo ukwiriye gukora.
ko bishoboka yuko wenda utabyumvise ubu akaba ari utangiye kumva ikiganiro. Niba rero utarabyumvise biragusaba kubyumva kugira ngo wumve ibyo bihango nuko bikorwa, urebe niba hari ibyo wakoreweho ubishaka cyangwa utabishaka, kuko hari ibyo waba warakoreweho uri umwana, hari ibyo waba warakoreshejwe ku ngufu, kuko hari ababikoreshwa ku ngufu nabo bashakanye cyane imiryango bashatsemo cyangwa n'inshuti zabo, waba warabikoresheje rero ku ngufu, waba warabikoze ku bushake, waba warabikoreweho uri umwana. Icya mbere ni ukufata icyemezo cyo kubyanga. Wamara gufata icyemezo cyo kubyanga ugafata icyemezo cyo kubisohokamo. Ntabwo ari ukugenda gutya gusa, uricara ugatekereza ku icyo Imana ireba n'icyemezo wafashe mu mutima wawe, ugatekereza ububi bwabyo, ukareba ingaruka byakugizeho, ukareba ibiki, ugafata icyemezo cyo kubyanga, warangiza ugafata icyemezo cyo kubisohokamo. Iyo umaze gufata icyemezo cyo kubisohokamo, igikurikiraho ni ukubitondeka neza. Njya ngira abantu inama zo kubyandika ku rupapuro witonze, kugira ngo utazabyibagirwa igihe cyabyo kigeze cyo kujya kubyirega. Ukabitondeka neza, ikintu cyose ukivuga mu izina ryacyo, nubwo cyaba ari cyo wakoreshejwe ku ngufu, ukemera nk'icyaha cyawe. Ntabwo ugenda uvuga ngo barabinkoresheje, ngo barabimpatiye, icyo gihe waba ugiye kurega. Ntabwo waba wemeye ko ari icyaha cyawe. Ugomba kwemera ko nubwo wabikoreshejwe ariko ni ibyawe, kuko niwe bifiteho ingaruka. Nurangiza kubitondeka, icyo gihe birumvikana utondeka n'ibindi byaha wakoze. Ngira abantu inama yo gutekereza kuva umenya ubwenge kugeza uyu munsi tuvugana, kuva umenya ubwenge ibyo wakoreweho byose, ugahaguruka ugasanga Yezu uhagarariwe n'umusaseredoti mu ntebe ya penetensiya. Ngira mbibutse yuko mu ntebe ya penetensiya udukiza ibyaha ari Yezu. Nubwo tuba tubona umusaseredoti, ariko ni Yezu ubwe udukiza, ni nawe tubwira ibyacu, ntabwo tubibwira umusaseredoti. Umusaseredoti aba amuhagarariye, aba ari muri we. Ukabyirega ntacyo uciye ku ruhande, nta n'icyo wirengagije, cyangwa se ngo ugire icyo witwaza ugiye inyoroshyacyaha. Wirinde gushyiramo inyoroshyacyaha. Umusaseredoti uhagarariye Yezu Kristo namara kukubabarira mu bubasha yahawe na Kiliziya, icyo gihe iyo umaze gusaba imbabazi, umusaseredoti arakubabarira kuko ntawe yanga kubabarira. Icyo gihe umaze kubona absolution, imbabazi z'ibyaha n'ibyo bihango, uzegera itsinda rishinzwe gusabira abantu riri hafi yawe, uritekerereze ibihango wakoreweho. Icyo gihe iryo tsinda rizagukoresha isengesho ryo kubohoka ku bihango bya Sekibi. Bene ayo matsinda ntekereza ko amakoraniro y'abakarismatike menshi arayagira, ariko bisaba kumenya neza niba iryo tsinda rifite ubunararibonye, risobanukiwe koko umurimo rikora. Ushobora kugenda rikagukora isengesho risanzwe,
ukibwira ngo wabohotse, rigomba kuba risobanukiwe n'uwo murimo. Wabaza ukabaririza aho iryo tsinda riri. Hari abakigira impungenge ku ntebe ya penetensiya, cyane cyane muri iki gihe haharawe ikintu giteye ubwoba cyo kumva ko abasaseredoti kubera inyigisho zihita hirya no hino ko ari abantu nk'abandi, ndetse ko ari n'abanyabyaha. Ndagira ngo nibutse yuko umusaseredoti ntabwo ari umuntu nk'abandi. Wenda hari igihe tuzamuvugaho, ariko si umuntu nk'abandi. Atorwa mu bantu, ariko si umuntu nk'abandi. Kuko hari igihe tugwa mu mutego nk'uw'Abayahudi baguyemo. N'uwo munsi hakaba hari benshi muri bo bataremera ko Yezu yaje, kuko Yezu yavutse bamureba, avukira mu rugo rwa Yosefu na Mariya, arakura bamureba, aterana ibyondo nk'abandi bana, akina n'abandi bana, ari umwana nk'abandi, babona ntacyo atandukaniyeho n'abandi. Hashize imyaka 30, ati ndi umwana w'Imana. Bati vuga uvuye aho, rimwe na Yosefu ntitukuzi, wanyu ntituhazi, bashiki bawe ntitubatunze, none ngo ubaye umwana w'Imana uti. Ari wo mutego abantu bajya bagwamo, bakumva bavuga muri Bibiliya handitse ngo bashiki be ntitubatunze, bakumva yuko ari abana bandi Bikira Mariya yabyaranye na Yosefu, ariko si byo. Ndagira ngo mbibutse ko umuco w'Abayahudi uteye nk'umuco w'Abanyarwanda, ku buryo uwo muvindimwe kwa so wanyu cyangwa kwa nyoko wanyu aba ari umuvandimwe wawe. Abavugwa rero muri Bibiliya ni abakomoka ku bavandimwe ba Yosefu n'abakomoka ku bavandimwe ba Bikira Mariya. Abo bose bitwa abavandimwe ba Yezu, bakuru cyangwa barumuna ba Yezu n'abashiki be. Ntituzagwe mu mutego wa Sekibi wo kwibwira yuko Bikira Mariya yabyaye abandi bana. Sinzi yuko nawe hari umuntu nigeze kubaza, nyine arimo ashaka kutwumvisha ko Bikira Mariya yabyaye abandi bana. Ndamubaza nti harya ujya wuzura Umwuka Wera? Ati ndawuzura. Wuzuye Umwuka Wera, umugabo yaza akakwegera ngo muryamane? Ati reka turamenye bamenye, tunashobora kungura wuzuye Umwuka Wera. Avuga ararangiza. Arangije ndamubaza ese Bikira Mariya watwaye Imana mu nda akayiterura akayonsa, niwe washyize Imana ku ruhande ajya kuryamana na Yosefu? Reka mujye mureba uko Imana ikora. Yosefu yari umurinzi wa Yezu na Bikira Mariya, ku buryo ntiwanavuga n'igihe Yosefu yapfiriye, kuko ubutumwa bwe burangiye bwo kumurinda yagombaga gutaha kugira ngo atazanavugwa, kuko ntaho ahuriye n'ubwo butumwa. Ubutumwa bwari bwo kurinda Yosefu na Mariya, Yezu na Mariya plutôt, Yezu na Mariya. Yezu rero amaze kugeraho atari ngombwa kurindwa, Yosefu yagombaga gutaha. Ikindi kigaragaza yuko Bikira Mariya nta bandi bana yari afite, tujye tureba ukuri. Murabona Yezu ku musaraba abwira Yohani wa mwigishwa yakundaga, mwana dore nyoko. Akabwira na Bikira Mariya ati dore umwana wawe. Murabizi neza ko handitseho ko kuva uwo munsi Bikira Mariya Yohani yahise amujyana iwe. Ese koko murumva Bikira Mariya yari kirara ku buryo yari guta abana yabyaye ntajye kuba iwabo?
ntajye kubana nabo akajya kuba kwa Yohana? Tujye twumva ibintu tunatekereze, ntitukabwirwe ngo tugende buhumyi. Icyo ni kimwe, si icyo naringamije. Ariko icyo naringamije kubabwira nuko Abayahudi baguye muri uwo mutego bakumva ari mwene Yosefu na Mariya, kuko batazi imikorere y'Imana. Bumvaga Mesiya azaza hagarara mu ijuru agasimbukira ku isi. Ntabwo bumvaga ko Mesiya ashobora kuvukira mu kiraro cy'inka agakurira mu muryango w'umubaji. Ntabwo ibyo Abayahudi bashobora kubyemera, kuko n'ubukene babufataga yuko iyo umuntu akennye ari umuntu udatunganiye Imana. Natwe rero ntitugwe muri uwo mutego ngo tuvuge ngo ubwo padiri wo kwa Kanaka twakuranye, twateranye imigeri, twateranye ibyondo, twaratonganye mu kabari, twahuriye aha n'aha, twagize gute, ngo ugire ngo amaze guhabwa ubusaserdoti aracyari wa wundi. Kandi ubwo yabikora yarabuhawe, isakaramento ry'ubusaserdoti ntaho rihuriye n'umuntu nyirizina. Isakaramento ryose yaguha rirafata, ntuzagira impungenge ko wahawe isakaramento n'umunyabyaha. Ibyaha bye azabibazwa ku giti cye, ariko ntaho bihuriye n'isakaramento aguha. Umusaserdoti w'umunyabyaha ruharwa ahamagara Yezu, akaza akajya mu mugati tugahabwa Yezu. Ibyo rero ntibizagutera impungenge ngo utangire kwibaza ku byaha by'umusaserdoti, ujye wibaza ku byawe. Iby'umusaserdoti azabyibarizwa biramureba, ndetse ni nacyo Yezu yabwiye abafarisayi, abantu bo mu gihe cy'abafarisayi. Habwira ati abafarisayi bicaye ku ntebe ya Musa, mukora ibyo babategeka byose kuko ari ijambo ry'Imana, ariko ntimugakore nk'ibyo bakora. Ko baravuga ariko ntibakore. Nawe nubona uwo musaserdoti yitwara atyo, umwumvire kuko ahagarariye Yezu Kristo. Niba ibyo akora utabishima, wirinde gukora nk'ibyo akora. Icyo kirahagije. Ariko umenye ko isakaramento aguha ntacyo rigabanukaho, ibyaha bye ntacyo bigabanuraho, n'ubutungane bwe ntacyo bubyongeraho. Ni rya rindi kuko ni Yezu ritanga. Yaba intungane yaba umunyabyaha ni Yezu ritanga, ntacyo rigabanukaho, nta nicyo ryiyongeraho. Hari rero abavuga ngo hari inyigisho zihita hirya no hino ngo umubambiko waratabutse ngo abantu bigerera ahera. Bavandimwe, ntitugwe mu mutego. Turebe icyo Yezu Kristo yatubwiye. Ndagira ngo tubirebe mu Ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Mutagatifu Yohani, umutwe wa 20, umurongo wa 21 kugeza 23. Yezu yongera kubabwira ati, nimugira amahoro. Nuko data yantumye nanjye ndabatumye. Amaze kuvuga atyo abahuhaho, arababwira ati, nimwakire Roho Mutagatifu. Abo muzakiza ibyaha bazabikizwa, abo mutazabikiza bazabigumana. Muvandimwe, ndagira ngo utege amatwi neza. Ijambo rya mbere Yezu yavuze ati, nimugire amahoro. Ikimenyetso cya Yezu buri gihe ni amahoro. Naho yinjiraga hose yaravuga ati, mugire amahoro. Inkuru yose izaza yitwa ngo ivuye ku Mana, itaguha amahoro, uzamenye ko itavuye kwa Yezu. Ibizaza biguhamura n'ibigutera ubwoba, uzamenye ko bitavuye kwa Yezu, kuko nta mubyeyi uhahamura abana be. Nimugire amahoro. Irya kabiri yavuze aravuga ati, nk'uko data yantumye nanjye ndabatumye.
ni ukuvuga ngo ateruye ubutumwa se yamuhaye uko bwakabaye, ntacyo agabanyijeho, nta n'icyo yongeyeho, n'ububasha bwabwo arabibahaye. Nk'uko data yantumye nanjye ndabatumye. Ni ukuvuga ngo ubutumwa barimo si ubwabo, nubwo Imana data yahaye Yezu. Ni ukuvuga ngo uyu munsi rero nibo ba Yezu mu bantu, wabyemera utabyemera, nibo ba Yezu mu bantu. Ibyo Yezu yakabaye adukorera tumureba, tubikorerwa nabo bakabikora mu mwanya we. Turi kumwe na Yezu muri bo, nta yindi nzira. Yezu agakurikizaho irindi jambo ngo amaze kuvuga atyo abahuhaho, arababwira ati nimwakire Roho Mutagatifu. Kwa amasakaramentu yose bayatanga babikoreshwa na Roho Mutagatifu. Abo muzakiza ibyaha bazabikizwa. Mwumva ikintu gikomeye. Abo muzakiza ibyaha bazabikizwa. Abo mutazabikiza bazabigumana. Ngiki gikomeye ni isakaramentu ritagatifu rya penetensiya. Ntabwo yavuze ngo abo muzakiza ibyaha bazabikizwa gusa ngo arekera, ahubwo yongeyeho ngo abo mutazabikiza bazabigumana. Ubwo rero bambwirira wowe inzira unyuramo ngo wigerera hera, unyurahe ko inzira ariyo Yezu yatanze, umurongo ko ari uwo Yezu yatanze. Undi murongo uzambwira ko wawuhawe nandi, uzambwira ko waguhaye undi murongo, azaba ari nyamurwanya Kristo. Ndababwiza ukuri, azaba ari nyamurwanya Kristo, ko Kristo afite umurongo yatanze, uzaguha undi azaba ari urwanya Kristo. Niyo mpamvu rero tujya mu ntebe ya penetensiya tudafite impungenge, tudafite ubwoba, tutanibaza, tutarebye umusaseredoti ngo aturuka he, afate, areshya ate, abaho ate, atungana ate, afite ibyaha bingana iki. Ibyo ntibikureba. Ikikureba ni uko umenya ko Yezu ari mu ntebe ya penetensiya. Ikikureba ni uko umenya ko Yezu yamuhaye ububasha. Ikikureba ni uko umenya ko uwo musaseredoti akora mu bubasha bwa Yezu Kristo, ukamwubaha. Niba wubaha Yezu Kristo, ugomba kubaha n'uwo yahaye ubutumwa. Niba utubaho yahaye ubutumwa, ntuzibwire ngo na Yezu uramwubaha. Ishwe uzaba wibeshye. Ntuzibwire ngo na Yezu uramwubaha. Niba kandi umwita amazina ukamutuka, umenye ko na Yezu mu gihe cyerega baramutukaga. Yezu ntibamwise Beelzebuli, umutware w'amashitani, ntibamwise umusinzi, ntibamututse ngo asangira n'abanyabyaha. Ibyo Yezu ntibabimututse. Yezu umusaseredoti uyu munsi ntibabimutuka, ahubwo bizanyemeza yuko arimo agera ikirenge mu cya Yezu Kristo. Bavandimwe, twitondere ubuyobe buri hanze aha ngaha bushaka kudukura mu kwemera no mu nzira y'ukuri. Ndagira ngo nge mbamenyeshe ko intebe ya penetensiya ari urukiko rw'impuhwe z'Imana, ntabwo ari urukiko rw'ubutabera bw'Imana. Ni urukiko rw'impuhwe z'Imana tugenda tukiregamo, Imana ikatubabarira. Ariko igituma abantu benshi shitani babuza kujyayo, turagenda tukirega, Imana ikatubabarira, ariko shitani igahanwa, kubera yuko ibyaha byose dukora shitani bibifitemo uruhare. Ku buryo mu yandi magambo zo zivuga ko zibuza abantu kujya mu ntebe ya penetensiya, kuko zivuga ko baba bagiye kuzirega. Bagiye kuzirega ibyo zabakoresheje, zikababuza rero kugira ngo zirengere, kugira ngo zidahanwa. Ubwo rero niba udashaka ko zihanwa, uzareke kujyayo, mukomeze mwibanire. Ariko ntuzatandukana nazo utagiye mu ntebe ya penetensiya. Ndetse hari abakora amahano yo guhabwa ukarisitiya batajya mu ntebe ya penetensiya, kandi kiliziya buri gihe itubwira ngo ahabwa abeza n'ababi, ariko ababi nibo birobanura,
abeza bagahabwa ubugingo, ababi bagahabwa urupfu. Uwo n'undi mutego tugwamo wa buri munsi, wibaze buri munsi uhawe urupfu kuzageza ku munsi w'urubanza. Ubundi icyo gihe uzahembwa iki? Si urupfu nyine, kuko n'ubundi ari rwo wahabwaga. Bavandimwe rero nkuramutima za Nyagasani, ikindi nababwira ku ntebe ya penetensiya ni dushe twiyuhagiramo. Idushe twiyuhagiramo. Wibaze umaze nk'ukwezi utiyuhagira, uzambwire niba wakwambara umwenda mwiza inyuma warangiza ukajya mu bantu umaze ukwezi utiyuhagira. Niba wabikora n'ibindi uzajya ubikora, kuko ikibabaje nuko twita ku mubiri kurusha roho, kandi umuntu ni roho. Umuntu ni roho. Hari umwana w'umuturanyi hano ubushize zari zaratwaye roho, ku buryo wabaga umubwira ikintu we yivugira ibindi, ukabona mbese mutari kumwe. Kugira ngo tuyibohoze byadusabye icyumweru cyose, ariko ubu yarabohotse, roho ye yamugarutsemo, ni muzima, aragenda arakora, ni umuntu usanzwe. Icyo rero ni cyerekana ko umuntu ni roho, ariko twebwe tukibeshya ko umuntu ari umubiri. Umubiri ukawugaburira, ukawuhagira, ukawusiga, kandi roho yaraboze, inuka, yararwaye imyate. Ubwo se uburuhira iki? Ibyo ntibiteye agahinda? Biteye agahinda muvandimwe. Wongere ubitekerezeho, urebe ukuntu wakwita kuri roho kurusha umubiri. Muri urwo rugamba rero Pawulo mutagatifu nawe yaduhaye intwaro tugomba kwitwaza kugira ngo dutsinde, kandi izo ntwaro nawe nizo yitwaje, kuko abatagatifu icyo batumariye ni ukubarebaho ndetse no kubigana. Pawulo mutagatifu nizo yitwaje aratsinda, natwe rero tugira inama zo kuzitwaza kugira ngo dutsinde. Ndagira ngo tuzitege amatwi, tubari nazo dusozerezaho nk'uko tuzibona mu ibaruwa Pawulo mutagatifu yandikiye Abanyefezi, umutwe wa 6 kuva ku murongo wa 10 kugeza ku murongo wa 20. Pawulo mutagatifu aratubwira ati: ahasigaye rero nimugire ubutwari muri Nyagasani, mugire imbaraga ze zibashoboza byose. Mugire ubutwari muri Nyagasani, mugire imbaraga ze zibashoboza byose. Nimwambare intwaro zikomoka ku Mana, kugira ngo mubashe guhangara imitego ya Sekibi. Mwambare intwaro zikomoka ku Mana kugira ngo mubashe guhangara imitego ya Sekibi. Erega abanzi turwana si abantu, ahubwo abo turwana ni ibikomangoma, ni ibihangange, n'abagenga b'isi y'umwijima, n'izindi roho mbi zo mu kirere. Pawulo mutagatifu aratwibutsa ko tutarwana n'abantu. Ugasanga urarwana n'umugore wawe, n'umuturanyi n'iki, ntumenye ko ari shitani yamunyuzemo. Warwanije shitani yamunyuzemo, ukareka kurwana n'uwo muntu. Ntabwo ibyo turwana nabyo ari abantu, ibyo twebwe abakristo turwana nabyo ni ibikoresha abantu. Iyo wibeshye rero ukajya kurwana n'umuntu uratsindwa. Impamvu rero Pawulo atubwira ko ari ibihangange n'ibikomangoma, murabizi nyine, nawe yabwiye mu ikiganiro nabibabwiyemo, uretse ko navuze ko nzabigarukaho, yuko nyine amashitani bari abamarayika, babaga mu mitwe 9 y'abamarayika. Muri iyo mitwe 9 niko yose yavuyemo abayoboka Luciferi, kandi harimo rero abibihangange, abarindangoma, abakerubimu, iki tuzabigarukaho. Nibo rero yita ibihangange n'ibikomangoma n'izindi rombi zo mu kirere. Nabwiye yuko ibi nabirwaneho na Pawulo mutagatifu igihe kirekire, ariko nza kubisobanukirwa mfashe iyo roho mbi yo mu kirere. Niyo yavuze yuko igihe
Rusiferi n'abamuyobotse birukanwe mu ijuru, hari roho mbi zasigaye mu kirere zitegereje gusaba imbabazi, zanga gukurikira Rusiferi. Nanjye bikera sinabyumvaga, ariko ubu ndabyumva. Nuko rero nimwitwaze intwaro z'Imana. Ubyumve neza ko ari intwaro z'Imana, ntabwo ari za Pawulo mutagatifu, ntabwo ari iz'abantu, intwaro z'Imana, kugira ngo muzashobore gukomera ku munsi mubi, muzatsinde mudacogoye. Ku munsi mubi ni ku munsi nyine Sekibi yakugabyeho ibitero. Ngaho rero nimuhagarare gitwari, ukuri mukugire nk'umukandara mukenyeje. Ukuri bavandimwe, ukuri kurimo kuragenda kuyoyoka mu bakristo. Mugerageze kugarura ukuri. Ukuri niba ikintu ari umukara uvuge ko ari umukara, niba ari umweru uvuge ko ari umweru. Ntushaka kubizira ariko wavuze ukuri. Ukuri mukugire nk'umukandara mukenyeje. Ubutungane mu bwambare nk'ikoti ry'icyuma. Ubutungane mbugereranya n'ubusirimu, kuko kugira ngo umuntu abe umusirimu si uko aba afite imyambaro myinshi, ahubwo ni uko umwambaro n'ubwo yawugira rumwe cyangwa ari ibiri, amenya kubigirira isuku. Natwe rero kugira ngo ubutungane bwacu bushoboke, ni uko igihe Sekibi guteye ibyondo uhita wirukira muri ya dushe nababwiye, ukiyuhagira ukavamo ubengerana ikuzo ry'Imana. Umwete wo kogeza inkuru nziza y'amahoro ubabere nk'inkweto mu birenge. Birababaza nk'ibona umukristo aho kogeza inkuru nziza ahubwo agenda yogeza inkuru mbi. Aho urabizi wa mugore wa mukobwa wo kwa kana kuko byamugendekera, urabizi kana ku inkuru mbaki kuva mu gitondo ukageza nimugoroba uvuga inkuru mbi utaravuga inkuru nziza y'amahoro. Ese ubwo wamamaza Kristo cyangwa wamamaza shitani? Muvandimwe rwose tujye tubitekereza. Uba wamamaza Kristo cyangwa wamamaza shitani? Ariko cyane cyane muhorane ukwemera. Ukwemera ni ikintu gikomeye. Muribuka yuko na Yesu abo yakizaga yabwira ngo genda ukwemera kwawe kuragukijije. Kandi Yesu nawe mbere yuko ajya mu ijuru aravuga ati nimugira ukwemera kungana n'akabuto ka sinapisi, muwasha kubwira umusozi ngo uva aho uri wirohe mu nyanja kandi ukabikora. Ukwemera rero ni ikintu gikomeye. Kwemera iki? Kwemera mbere na mbere kuri umwana w'Imana, kwemera ko Imana igukunda, kwemera ko Yesu muri kumwe, kwemera ko Yesu ashobora byose kandi ko agenga byose. Uko niko kwemera. Kwemera batisimu wahawe, ukavuga uti jewe iki sinshobora kugikora ndi umukristo, aya magambo sinshobora kuyavuga ndi umukristo, ubuzima sinshobora kubamo ndi umukristo, iyi ngendo n'indoro sinshobora kubitunga ndi umukristo, ibi bitekerezo ntibigomba kumbera mu mutima ndi umukristo. Uko niko kwemera. Kwemera kuri umukristo, kwemera kuri uwa Kristo, kwemera kuri undi Kristo aho uri hose, igihe cyose hose no muri byose. Ukwemera kubabere nk'ingabo izimya imyambi igurumana ya Sekibi. Ukwemera ni ingabo idukingira imyambi ya Sekibi. Nimwakira ingofero y'umukiro n'inkota muhawe na Roho, ariyo ijambo ry'Imana. Bakristo bavandimwe, muri iki gihe birababaje yuko umuntu ashobora gusoma ibindi bitabo byose bibaho, ariko yabumbura Bibiliya ukagira ngo bamusutse urusenda mu maso. Ugasanga Bibiliya mwazishyize mu tubati, uko wayiguze isa n'uyu munsi ariko igisa, kandi ariyo ibitsemo umukiro wawe wose. Abantu bakirirwa bakuyobya, bakubeshya ibinyoma, kandi Bibiliya ijuru urayibitse ntushobora kuyisoma ngo nawe ubwawe usabireho mutagatifu akuyobore. Igihe cyose muhore musenga kandi mwambaza ku buryo bwose mubwirijwe na Roho. Mubyitondere kandi musabire abatagatifujwe bose
tujye twibuka gusabira abasaseredoti bacu, abepiskopi, papa, abashumba bose ba kiliziya. Tujye twibuka kubasabira, kuko iyo umwanzi arwana abahiga umuyobozi w'urugamba. Abo rero nibo bayobozi b'urugamba. Ndagira ngo mbibutse yuko buriya shitani bahiga kurusha uko iduhiga, kuko iyo igize iwigusha hashobora kugwa nk'ibihumbi 10 by'abakristo, ariko ikubise Faustin yagenda wenyine. Ariko yigushije umusaseredoti, muzareba abakristo bagwa. Yagusha umwepiskopi, byo bikaba ari amahano. Bavandimwe rero, twibuke gusabira papa, abepiskopi n'abasaseredoti bacu kugira ngo bashobore gutsinda ibigeragezo bahura nabyo. Pawulo akavuga ati nanjye munsabire kugira ngo mpabwe imbaraga zo kuvuga nshizamanga, namamaza iyobera ry'inkuru nziza mbere y'intumwa, nubwo ndi mu munyururu bwose. Ibaruwa yanditse ari mu munyururu, ariko ntatinya kwamamaza inkuru nziza, kuko araboshye ariko ijambo ry'Imana ntiribohwa. Icyo twigisha nuko aho turi hose tutagomba kwiheba, twaba turi dufite inzara, twaba turi mu bukene, twaba turi mu munyururu, twaba turi hehe, aho tukamenya ko ariho dufite ubutumwa. Aho uri ukamenya ko ariho ufite ubutumwa, ntuceceke, ahubwo ukarushaho kwamamaza inkuru nziza. Agasoza rero avuga ati icyampa ngo nshobore kuvuga ibyo nkuru nziza nshizamanga uko mbigomba. Bavandimwe, iryo ni ijambo ry'Imana. Ndagira ngo rero buri wese yumve ko abonye intwaro, kandi izo ntwaro ari uko azikoresha. Ziriya ntwaro tuzikoresheje ntabwo twatsinda, ntabwo twatsindwa, kuko abazikoresheje bose mbere yacu baratsinze. Kandi nta urwitwazo dufite ko tutashobora kuzikoresha, kandi hari abazikoresheje mbere yacu bari kuri iyi si, nabo bari mu bizazane, bari mu marushywa, bicwa n'inzara, bambara ubusa, bahura n'ibibazo binyuranye, ngo tuvuge yuko twebwe ari twe tutabishobora, kandi bo barabishoboye. Nta rwitwazo dufite, kuko nibo bazaducira urubanza. Dukoreye ku buryo urubanza tuzarutsinda. Buri munsi wagombye kureba ukavuga utese niba Pawulo yarabishoboye, niba Petero yarabishoboye, niba Yakobo yarabishoboye, niba Yohani yarabishoboye, cyewe byananiza iki? Niki bandushaga se uyu munsi ndafite? Petero ntiyari umurobyi, n'abandi ntibari abantu baciriritse. Icyo bakurushaga gituma utabishobora ni ikihe? Ngizo rero intwaro tugomba kwitwaza kugira ngo dutsinde tudacogoye. Ndagira ngo rero mbaragize Nyagasani n'umubyeyi Bikira Mariya kugira ngo urugamba twatangiye tuzarutsinde, kandi tuzarutsinda. Dufatanye kurwanya umwanzi, ntacyo twikanga, tuzi ko turi kumwe na Yezu, turi kumwe na Bikira Mariya, turi kumwe n'abatagatifu n'ingabo zo mu ijuru. Ngira ngo muribuka igihe kimwe Abayisiraheli barimo barwana, sinibuka uwari ariko abasoma Bibiliya mwarabisomye, yuko umwe yahindukiye abona umusirikare wari ukuye inkota, aramwegera amubaza ati uri uwo mu bacu cyangwa uri uwo mu banzi bacu? Undi aramubwira ati yewe ndi marayika w'Imana, Imana yanyohereje kubafasha kurwana. Turi kumwe n'abamarayika n'abatagatifu. Mwibuke kandi Elisha nawe, igihe umugaragu we yasohokaga akabona ingabo zitagira ingano zari zigose zije gufata Elisha, asubira mu nzu abwira Elisha ati databuja turashize. Elisha ntacyo yamushubije, ahubwo yasabye Imana, aravuga ati Nyagasani muhumura amaso. Ahumutse amaso
si uko atarebaga, yarebeshaga amaso y'umubiri, ariko Imana imuhumura amaso y'umutima, abona ingabo zigose Elisha zikubye nk'inshuro 10 z'izo yarebaga. Aratuza, nibwo izo ngabo zaje zigera kuri Elisha, aravuga ati Nyagasani bahuma amaso. Bahuma amaso y'umutima, babaza Elisha ati kwa Elisha nihe? Ati nimuze njye kubabereka. Abajya imbere, abajyana mu kigo cy'ingabo z'Abayisirayeli. Ingabo z'Abayisirayeli zimaze kubagota, asaba Imana ati Nyagasani bahumura amaso. Bahumutse amaso, babona ingabo z'Abayisirayeli zabagose. Icyo gihe umwami wa Isirayeli abaza Elisha, atese mbicisha inkota? Elisha aramubwira ati wamenyereye kwicisha inkota, ariko sibyo. Ahubwo batekereze ibyo kurya barye, ubahe n'amazi yo kunywa basubira iwabo. Abatekerereza ibyo kurya, barabaha bararya, baha n'amazi yo kunywa basubira iwabo. Kuva icyo gihe ntibongeye gutera Isirayeli. Byerekana nyine yuko Imana mu Mana bwayo igira impuhwe. Bavandimwe, ndagira ngo rero dusoze n'ubundi nk'uko bisanzwe dushimira Imana kandi dusenga kugira ngo ijambo ry'Imana rishimangire muri mwe kandi bibabere intwaro yo kurwanya umwanzi no kumutsinda mu izina rya Yezu. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Isengesho yo kwicuza ibyaha, Nyagasani ibyaha nakugiriye byose ndabyanze, kuko binteranya nawe bikadutandukanya ari wo ntungu kandi ndengera iteka, kandi ndabyangira ko byicishije Yezu Kristo umwana wawe ukunda. Data ubinkize, sinshaka kubisubira, ndashaka kuba wawe. Amina. Ngwino Roho Mutagatifu usanganye imitima yawe kwemera bagukunde, wohereze Roho wawe byose bibe bishya, n'isi izabone guhinduka. Dusabe. Mana wamenyesheje aho kwemera Roho Mutagatifu, turagusaba kubwirizwa nawe, gukunda ibitunganye no kunogerwa nawe iteka, kubwa Yezu Kristo umwami wacu. Amina. Ndagusingiza dawe nyir'ubutagatifu, kuko uri umuremyi, umugenga n'umutegetsi w'isi n'ijuru. Ndagusingiriza ibyiza byose waremye, ibyo tubona n'ibyo tutabona, ariko by'akarenga ndagusingiriza ko watwohereje Yezu Kristo. Ndagusingiriza kandi ko wahaye ubutwari intumwa zatubanjirije zasigaye mu mwanya wa Yezu Kristo, zikemera kwitanga kugira ngo inkuru nziza igere ku isi yose, kugeza natwe itugezeho hano iwacu mu Rwanda. Dawe nyir'impuhwe, urwo n'urukundo rw'agatangaza watugaragarije, kandi ndagusingiriza yuko igihugu cy'u Rwanda wagitoye ukagitonesha, ukagigira igihugu cyawe, kikaba ari cyo gihugu cyonyine ku isi cyeguriwe Kristo umwami. Ni ikimenyetso gikomeye cy'urukundo ukunda u Rwanda. Ndakwinginga rero dawe nyir'ubutagatifu, ngo nk'uko watwoherereje umubyeyi Bikira Mariya ikibeho, kugira ngo aze kutwibutsa ubwo butoni n'urwo rukundo, n'ubu twoherereze ingabo zo mu ijuru, maze dufatanye nazo kurwana urugamba, kugira ngo tumeneshe umwanzi Sekibi, ave mu gihugu cyacu, ave ku isi yose, ajye mu nyenga y'umuriro aho yaciriwe, kandi abanyarwanda bose bahabwa ububasha bwo kurwanya Sekibi no kuyitsinda mu izina rya Yezu. Ndakwinginga Nyagasani Yezu Kristo nyir'impuhwe, kugira ngo impuhwe zawe zigaragarize muri twe, maze impuhwe zawe zigaragarize mu biremwa byawe byose, kugira ngo ibiremwa byawe byose bitsinde nk'uko Yezu Kristo yatsinze. Nyagasani Yezu Kristo, ndagusanga urambura ikiganza cyawe ku biremwa byawe byose, urambura ikiganza cyawe ku bo wameneye amaraso, urambura ikiganza cyawe ku banyabyaha, urambura ikiganza cyawe ku banyantege nke, urambura ikiganza cyawe ku mpumyi z'umubiri n'iz'umutima, kugira ngo zihumuke, urambura ikiganza cyawe ku bapfuye bahagaze, batazi gutandukanya icyatsi n'ururo, batazi gutandukanya indyo n'imoso, batazi gutandukanya Imana n'ibigirwamana, batazi gutandukanya ikibi n'icyiza. Ndagusanga urambura ikiganza cyawe ku barwayi barwaye indwara z'umubiri, kugira ngo abo bose Nyagasani ubakize, ubakirisha ikiganza cyawe gitagatifu, ubakirisha amaraso n'amazi byavutse mu mutima wawe, maze impuhwe zawe zibagote kandi zibabohore, zibakure ku ngoyi ya Nyakibi.
ndagusaba nyagasani Yezu ngo wumve isengesho ryacu utitaye ku byaha byacu, utitaye ku ntege nke zacu, utitaye ku burangare no ku bujiji bwacu, maze utwoherereze ingabo zawe kugira ngo mu izina ryawe turimbure ikintu cyose gikomoka kuri nyakibi, kugira ngo izina ryawe rihabwe ikuzo mu ijuru, ku isi n'ikuzimu baripfukamire. Sekibi, mu izina rya Yezu Kristo ndakwirukanye uve mu bana b'Imana ujye mu nyengamuriro. Mu izina rya Yezu Kristo ndakwirukanye bavemo ujye mu nyengamuriro. Mu izina rya Yezu Kristo ndakwirukanye bavemo ujye mu nyengamuriro. Imitego yose wabategaga ndayishenye mu izina rya Yezu Kristo. Gahunda wari wafiteho ndazishenye mu izina rya Yezu Kristo. Ibyo wabakoreraga n'ibyo wabakoreshaga ndabitwitse mu izina rya Yezu Kristo. Ubasha bwawe bwabagendagamo ndaburimbuye mu izina rya Yezu Kristo. Ubasha bwawe bwababuzaga amahoro ndaburimbuye mu izina rya Yezu Kristo. Ubasha bwawe bwabacaga intege ndaburimbuye mu izina rya Yezu Kristo. Ubasha bwawe bwababuza gukwemera ndaburimbuye mu izina rya Yezu Kristo. Ibitero byose wabagabagaho ndabishenye mu izina rya Yezu Kristo. Ibitero wabagabagaho ndabishenye mu izina rya Yezu Kristo. Ubasha bwawe bwateranyaga ibihugu ndaburimbuye mu izina rya Yezu Kristo. Ubasha bwawe bwateranyaga abagore n'abagabo ndaburimbuye mu izina rya Yezu Kristo. Ubasha bwawe bwateranyaga abavandimwe ndaburimbuye mu izina rya Yezu Kristo. Ubasha bwawe bwasenyaga imiryango ndaburimbuye mu izina rya Yezu Kristo. Ubasha bwawe bwasenyaga kiliziya ndaburimbuye mu izina rya Yezu Kristo. Ubasha bwawe bwasenyaga imiryango remezo ndaburimbuye mu izina rya Yezu Kristo. Ubasha bwawe bwasenyaga imiryango ya Gisiyo Gatolika ndaburimbuye mu izina rya Yezu Kristo. Ubasha bwawe bwasenyaga imiryango ya Gisiyo Gatolika ndaburimbuye mu izina rya Yezu Kristo. Ubasha bwawe bwasenyaga amakoraniro y'abasenga ndaburimbuye mu izina rya Yezu Kristo. Ubasha bwawe bwasenyaga amashyirahamwe y'abakristo ndaburimbuye mu izina rya Yezu Kristo. Ubasha bwawe bwasenyaga amashyirahamwe y'abakristo ndaburimbuye mu izina rya Yezu Kristo. Imitego wategaga abayobozi ba kiliziya ndayishenye mu izina rya Yezu Kristo. Imitego wategaga abasaseredoti ndayishenye mu izina rya Yezu Kristo. Imitego wategaga abihaye Imana ndayishenye mu izina rya Yezu Kristo. Imitego wategaga papa n'abakaridino ndayishenye mu izina rya Yezu Kristo. Imitego wategaga abayobozi b'ibihugu ndayishenye mu izina rya Yezu Kristo. Imitego wategaga minisitiri bo ku isi yose ndayishenye mu izina rya Yezu Kristo. Imitego wategaga muri za sena zo ku isi yose ndayishenye mu izina rya Yezu Kristo. Imitego wategaga muri za sena zo ku isi yose ndayishenye mu izina rya Yezu Kristo. Imitego wategaga muri za parlement zo ku isi yose ndayishenye mu izina rya Yezu Kristo. Imitego wategaga mu matora yo ku isi yose ndayishenye mu izina rya Yezu Kristo. Imitego wategaga mu matora y'amareta ndayishenye mu izina rya Yezu Kristo. Imitego wategaga mu matora ya kiliziya ndayishenye mu izina rya Yezu Kristo. Ububasha bwawe bwarwanyaga kiliziya ndaburimbuye mu izina rya Yezu Kristo. Ububasha bwawe bwarwanyaga ibihugu ndaburimbuye mu izina rya Yezu Kristo. Ububasha bwawe bwateraga isi ndaburimbuye mu izina rya Yezu Kristo. Ububasha bwawe bwatezaga indwara z'ibyorezo ndaburimbuye mu izina rya Yezu Kristo. Ububasha bwawe bwatezaga ubukene ndaburimbuye mu izina rya Yezu Kristo. Ububasha bwawe bwatezaga ubujiji ndaburimbuye mu izina rya Yezu Kristo. Umwijima wazanaga ku isi ndawirukanye mu izina rya Yezu Kristo. Kandi byo munyengamuro seki buri gicibwa uri kivume. Imana data yaraguciye, Imana mwana yaragutsinze. Yezu Kristo yaduhaye ububasha bwo kugutsinda mu izina rye. Ndakwirukanye mu izina rya Yezu Kristo wagutsinze. Ntugire umuntu ujyamo, ntugire inyamaswa ujyamo, ntugire itungo ujyamo, ugende ujye mu nyengamuriro. Genda shitani ndakwirukanye mu izina rya Yezu Kristo. Genda ujye mu nyengamuriro. Genda ujye mu nyengamuriro. Genda ujye mu nyengamuriro. Ubutabera bw'Imana bugucira urubanza kandi buguhane. Ubutabera bw'Imana bukurimbure. Ubutabera bw'Imana bukumeneshe. Ubutabera bw'Imana bukureye mu nyengamuriro. Ndakwirukanye mu izina rya Yezu Kristo. Nkwirukanye imbere y'Imana data ushobora byose wari mu ijuru n'isi. Nkwirukanye imbere y'Imana mwana wacunguye abantu. Nkwirukanye imbere ya Roho Mutagatifu. Nkwirukanishije ububasha bw'umusaraba Yezu Kristo yabambweho. Nkwirukanishije ikizingo cy'amahwa Yezu Kristo yatamirijwe. Nkwirukanishije inkoni Yezu Kristo yakubiswe. Nkwirukanishije ukwemera kwa kiliziya imwe gatolika itunganye kandi ishingiye ku ntumwa Kristo ubwe yigarura amenya amaraso ye. Genda shitani ndakwirukanye mu izina rya Yezu Kristo. Genda ujye mu nyengamuriro. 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 Mana data nyir'ijuru, ndakwinginga ngo urambure ikiganza cyawe ku bana bawe, ubasendereze inema n'ububasha, ubutwari, ubudacogora n'ubudahangarwa, ubahe gutsinda ibigeragezo n'ibishuko n'imitego ya nyakibi. Ndagusaba dawe nyir'ubutagatifu ngo urambure ikiganza cyawe wahe umugisha ubwenge bwabo, umugisha ibitekerezo byabo, umugisha roho zabo n'imibiri yabo, umugisha ibyo wabahaye n'ibyo witegura kubaha byose, umugisha wabo batagatifuze, umugisha wabo barinde, umugisha wabo bakomeze,
umugisha wawe uzabageze mu ngoma y'ijuru. Mubyeyi impuhwe Bikira Mariya, ndagusanga ubatwikirize igishura cy'ubusugi bwawe, barinde imitego ya nyakibi, ubabe hafi, ubarengere, ubasabire kugira ngo bashobore gutsinda nk'uko Yezu Kristo yatsinze. Bikira Mariya Nyirimpuhwe, wibuke ko ntawigeze kumva ko washubije inyuma waguhungiyeho agutakambira ngo umurengere umusabire. Nicyo gituma nkwizera ndakugana nkuganyira ngo mpagarare kuko ndi umunyabyaha. Mubyeyi Umukiza, ntibirengagize ibyo nkubwira, ubyumva ubyiteho. Amina. Dawe uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ingoma yawe yogere hose, icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru. Ifunguro ridutungura riduhe none, utubare ibicumuro byacu nk'uko natwe tubarira abaducumuyeho, ntuduterane mu bitwoshye ahubwo dukize icyago. Amina. Kuko ubwami n'ububasha n'ikuzo ari byawe Nyagasani iteka ryose. Amina. Niyubahe Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu nk'uko bisanzwe iteka, niwe n'ubu n'iteka ryose. Amina. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina. Amahoro ya Kristu, mugire amahoro ya Kristu, mubane na Yezu na Bikira Mariya.